Aka ngaka gafite nibura ikiro n'igice. Ubu wakwibaza uti: "Kuki ibyo agiye gushyiramo gutya?" Kuko nakubwiye cya kigero cy'aka gakoresho afite tukizi. Ubwo ashyizemo tubiri n'agace. Ubwo ni ukuvuga ngo ashyizemo hafi ibiro 4. Ibi biryo urabona uburyo abishyiramo, ni ukugira ngo yirinda kugira ngo bitangirika bikaba byameneka. Azi neza ibyo ashyiramo kuko aba yarabanje kubara utu twana, akaba azi n'amagarama dukeneye. Ingurube yonsa n'itonsa ntabwo zarya bimwe. Urabona ko n'abana ntabwo Ntabwo baragera igihe cyo kurya, kuko iyo isa ngo bageze igihe cyo kurya bari kuza bakumva bashaka kurya ibi Ariko ngibi barashaka biri kurya. Kwiyongera. Barashaka kwiyongera. Ubwo baracyari bato, nicyo gituma umuntu aba agomba kuyigaburira igahaga kugira ngo ibone uko iza kuzonsa. Buriya yari yabyaye tungahe? Irifite, yari yabyaye twinshi cyane, yari ifite 14, ariko bo ifite 12. Reba uburyo iri kurira, reba uburyo iri kurira kandi ubona ko ikujije, ntabwo ari byiza. Hano dufite ingurube zo mu bwoko bwa Piétrain. Nk'iyi ngiyi ibyaye ubwa kabiri, reba ukuntu ingana, reba abana bayo ukuntu bameze neza. Bameze neza. Ubu yabyaye abana bagera muri 14. Reba ukuntu ibonsa neza kandi ubona ko ubwana bumeze neza. Abana zishyizemo bikeya nta mpamvu. Ushyizemo bikeya, nta mpamvu yo kugira ngo zirye byinshi, bishobora guhita bizigiraho ingaruka, ubwazo zikabyibuha zikaba nini, cyangwa se mo kimwe zikaba n'ibyana bishobora gukura mu nda, abana bagakura bakaba banini cyane, ikazagira n'ingorane. Niyo mpamvu ashyiramo bike iyo Yagenda zifite ashyiramo neza. bike. Zose abazizi. Arazizi. Iyo ingurube imaze kubyara rero, icyo ukora wiyita aho wadushyize aho muri berceau, ukanareba ko ya ngurube nimba ishoboye kurera ba bana cyangwa se ifite ya magurube gurube iri konsa neza. Ubwo iyo utwana twavutse tumaze iminsi 3, ikintu cya mbere tudukorera iyo tukivuka uwo munsi, turaducanira. Kugira ngo tujye gushyuha. Tuducanira ya minsi 3, tuducanira tugomba gushyuha, tuba turya dukunda kujya kuryama muri berceau. Iyo tumaze gushyuha rero, tumaze ya minsi 3 ducanira, tudukata amenyo. Ubwo tukanabwira veterineri nawe ubishinzwe agatera urukingo twita fer. Okay, ubwo ingurube zikaba Ingurube zikaba zikuze. Zikaba Ubwo zimeze ugatangira neza. kuzitaho, tukazitaho nanone tukazikurikirana kugeza zicutse. Icyo byangejejeho, turya neza, tukaryama heza. Twarubatse, ubu ndi mu nzu nziza isumbye niyo nabagamo mbere, kandi biturutse ku bworozi bw'ingurube. Hano muri VAF ntabwo dukora ubworozi gusa, dutanga n'ubujyanama.